Shahu se muri ino minsi n'akazi karabuze pe. Nirirwa nshakisha akazi, mpamagara na chérie. Reka buriya aba yanzengeje. Reba nk'ubu mu kanya igiye kuza kunsura. Ahubwo ndi kubona mpamagaye. Bitaro wumve da. Allo? Ndi mu rugo rwose, banguka uze. Kabisa rwose ndahari, banguka. Ko numvise umuzira umukobwa, simuzi. Ni wa mukobwa hariya haruguru nyine, munsi y'umuhanda. Nese ko numvise wagira ngo murakundana, man? Icyo uba utumva ni igiki? Kandi nanjye yarambwiye ko ankunda. Abakobwa b'iki gihe n'itendeka ryabo, kandi njye ibi bintu utari kurazi by'agasuzuguro nk'ako mba nkanze. Agiye kuza mu kanya. Ngiye kuguhereza ino ishati yanjye uyambare. Ndaguha n'ino ngofero uyambare. Uricara aho ngaho kubera ko ari buturuke hariya inyuma, aze agira ngo ni njye. Ndabizi araza ashaka kumpobera. Nabona ari wowe turareba uko byifata. Mugenda, ndahita mva hano ngende kabisa. Ako kantu niko, man. Kabisa rwose, kuko ubu ni ubutekamutwe burenze. Ahubwo mfasha. Okay, sawa. Ngofero. Rwose ubu ni ubutekamutwe burenze. Kanze nkwereke ikintu tugiye gukora. Akira na telefone rwose. Hakuze ko ari byo. Njyewe agiye kuza, mpite ngenda mu cyumba, nako harakinguye. Ndahita ngenda mpite nigihe hariya mu cyumba. Ibindi bikurikira ahubwo nawe araje. Ah, kubita ipfubyi yibwiriza kurira kabisa. Nta kibazo. Okay. Ntakinge neza. Ubundi mu kanya araje, ngenda ahita nigiramo hariya hepfo. Nta bibi kabisa tu. Ah. Okay. Uko ugiye kugera ati telefone akoresha. Yego, injira. Chérie, wowe haguruka umpobere disi, haguruka chérie, chérie.